Ibuka cya gihe nyine, igihe twari turi kure. Turi kugira gute? Turi kurya. Turi kurya. Muri resitora. Hari umunsi twari twasangira. Bangaruriye desa. Cyangwa wanyitiranyije? Oya, ntago kwitiranya. Ese ntago igihe twari turimo kurya, nubwo bwose nta biryo nari nakuguriye, ntago wibuka ko bangaruriye desa? Bakugaruriye? Ntago twasangiye wowe? Wapi, nge desa ntago nyazi. Icyo kora wenda iyo umbwira ko ari 200, wenda bwo nari kubyemera. Uwo muntu nzi bagaruriye amafaranga n'uwo bagaruriye 200. Uwa desa we ntayo nabonye. Uwo ni njye. None se kuki uvuga 200 ukayashyiramo desa? Nuko ntari nambaye gutya, niyo mpamvu byakuyobeye. Hoya se. Ntago nari nambaye ntyo, ni njyewe bagaruriye 200. Ariko nyine ni desa. Igihe niwe hoteraga amahane. Yego. Burya desa ni 200. Nuko icyo ngicyo ari mu Cyongereza. Oya, mu Cyongereza barababeshye. Ese desa ko ari amafaransa, 200 akaba ari amanyarwanda, ubwo urumva bihuriye hehe? Byose si ibizungu. Ibizungu gute se? Umunyarwanda n'umuzungu bihuriye he? Nyine urumva 200 ni amanyarwanda. Desa ni mu Cyongereza. Mu Cyongereza kihe? Ni mu Gifaransa cyangwa se mu Gifaranswa. None se ndakumva. Urumva hari ukuntu numvishe ngo abantu bashobora nko kujya kuri YouTube. Yego. Bakabakorera amafaranga. Yego. Kuri YouTube aho ngaho urahazi? Ntaba nkubeshye. Ntaho uzi? Ntaho nzi. None twazashatse ukuntu twazabaza amakuru yo kuri YouTube natwe tukajya gukorerayo amafaranga, kubona kabaye. Ko numvise ko kubaza amakuru bisaba kuba ufite amafaranga, uzanguriza? Amafaranga se hari? Ntuzi amafaranga ugira ngo sinyafite. Ese ubundi mu muryango w'iwanyu hari umunyamakuru mufite? Ntawe dufite, ariko nyine urumva twayabaza mu bayafite. Noneho urumva uribuka cya gihe nyine, igihe twari turi kure. Turi kugira gute? Turi kurya. Turi kurya. Muri resitora. Hari umunsi twari twasangira. Bangaruriye desa. Cyangwa wanyitiranyije? Oya, ntago kwitiranya. Ese ntago igihe twari turimo kurya, nubwo bwose nta biryo nari nakuguriye, ntago wibuka ko bangaruriye desa? Bakugaruriye desa? Ntago twasangiye wowe? Wapi, nge desa ntago nyazi. Icyo kora wenda iyo umbwira ko ari 200, wenda bwo nari kubyemera. Uwo muntu nzi bagaruriye amafaranga n'uwo bagaruriye 200. Uwa desa we ntayo nabonye. Uwo ni njye. None se kuki uvuga 200 ukayashyiramo desa? Nuko ntari nambaye gutya, niyo mpamvu byakuyobeye. Hoya se. Ntago nari nambaye ntyo, ni njyewe bagaruriye 200. Ariko nyine ni desa. Igihe niwe hoteraga amahane. Yego. Burya desa ni 200. Nuko icyo ngicyo ari mu Cyongereza. Oya, mu Cyongereza barababeshye. Ese desa ko ari amafaransa, 200 akaba ari amanyarwanda, ubwo urumva bihuriye hehe? Byose si ibizungu. Ibizungu gute se? Umunyarwanda n'umuzungu bihuriye he? Nyine urumva 200 ni amanyarwanda. Desa ni mu Cyongereza. Mu Cyongereza kihe? Ni mu Gifaransa cyangwa se mu Gifaranswa, bitewe n'uko bisoma. Urumva nyine bangaruriye 200. None nta kuntu twazashaka umunyamakuru, sibyo? Tukamubaza amakuru yo kuri YouTube. Ubwo amakuru ya 200 ubwo azaba ari iminota ingahe? Buri munota tuzajya tubarira veni. Itike arangahe? Itike ijya he? Ubu nzava hano mu cyaro ngende ngere i Kigali ku mafaranga 200. Simfite igare, tuzarigendaho. Shawe ho fanda arakwishe. Igare i Kigali ntago bizakunda. Ubu tuzava hano mu cyaro tuzagera saa 12 zitaragera se. Zadutwarana naryo. Nta hantu tuzi. Umva nkubwire. Buriya umuntu iyo ari gushaka amafaranga. Nta kintu adakora. 11:59 n'amasegonda 53 nitubona byageze. N'amatsiyeri se byibura nka 50. Tuzahite turyama aho tugeze. Tuharare nibucya dukomeze urugendo. I Kigali mwana buriya umuntu iyo yageze y'amafaranga arayabona. Bazadufata nk'ingegera kandi sindi ingegera. Uri iki se? Sinshaka no kurumbira iwacu. Uri iki se? Ninjye kana kamwe asigaranye se ubwo ninjye Kigali nkarumbiro bakanjyana mu ngegera ubwo uri kumva nzaba ntamuteye agahinda. Umuntu wagiye i Kigali ntago arumba rera. Yakareka. Ibyo ni ukunshuka. Ntago wabonye wa muhungu wo kwa runaka kwa wa mugabo uherutse gupfa haraguru ku musozi. Kuva ntago bamuhamagaye ngo aze ashyingure se yigeze aza ntabi Kigali. Uriya ntago ari Kigali. Nese ubwo ntiyarumbye. Uriya ntago ari Kigali yagiye, uriya ndabizi neza yagiye mu Mutara. Ntago ari mu Mutara. Hamwe barwaza malaria. Noze bene Kamari ntago uherutse kubona yuko wa muhungu we wa kabiri ukurikirana n'uwa gatatu. Uhereye nyine kuri wa wundi wa nyuma. Ntago wibuka neza yuko ejo bundi aherutse kuza mu modoka ngo yaguze. Wapi? Wapi yarakubeshya. Ari amafaranga yazanye muri iriya modoka ni amafaranga yibye n'ubu ahubwo bari kumukurikirana yaratorotse. Kandi wumva amakuru ngewe ari umuntu wayambwiye neza, yambwiye yuko bagiye kuri YouTube aho ngaho bakorera amafaranga agura imodoka. Wapi urambeshya. Ahubwo umva igitekerezo kizima wakintuwe. Iwanyu bafite inka nyinshi. Uri kunyumva cyangwa ntago unyumva? Kukumva. Aha. Nta kuntu twazahenga bagiye guhinga. Noneho tugahamagara wa mukomisiyoneri wa wundi wo haraguru ku musozi haruguru. Kaza agahita yitugurishiriza. Tukagurisha inka ntajyana nahira. Ntarahiye n'umunsi wa rimwe tukagenda tukayigurisha. Ubundi se ko wananiye ababyeyi ariko nkubure kamanze nkubwire. Ujya wibuka ukuntu nyoko yasimbukaga imigenda igiye kugukingiza. Umva wowe reka nkubwire. Emera tuzagende tujye kuri YouTube. Kuri YouTube iyo wagezeho amafaranga uyabona ku buryo bworoshye. Ubwo ushaka kumera nka babandi bagikuzimu ngo amafaranga bakayabona ko nagiyeyo narayabonye. Kuri YouTube ni ukuvuga amagambo gusa. Bakayaguha. Bakaguha amafaranga. Ikorera. Kandi n'ubundi urabona n'ibi byose turimo ni amagambo twavuze. N'ubu ngubu igihe twavugiye hano tubaye twagiye kuri YouTube twakabaye twavuze bakaduha amafaranga. Noneho ndi gukomeza kukubwira ini ngwino tugende dufatanye urugendo, mfite igare n'ibinanga tuzarigurisha dukoremo itiki tugarura baduha amafaranga ukabyanga. Kubeshya tubivanemo. Urabizi neza ko tuzagenda tukajya kuri YouTube bakaduha amafaranga. Ikibazo mfite ni kimwe. Iki? Ni ukumenya kuri YouTube aho ngaho. Nibyo ndi kukubwira mfite 200. So mpamvu nakubwira ngo tugurishe iriya nka tuyibese nyine kwa ngo tuzabonemo n'amafaranga yo kujya twumva. Nubundi twagurishije inka twaba twabonye amafaranga. Hoya, ayo ariko ni makeya, ni makeya. Twebwe ayo ngayo tuzajyana, tuzabona n'umuntu nitugera i Kigali tuzabona umuntu ujya kutwereka kuri YouTube. Nubundi niba duhaye amafaranga tuzagaruka tuguremo yanka tuyibasubize nubundi natwe tugumana amafaranga. Baramutse badufashe tutaragerayo. Waretse tukazagenda tugakora. Tuzacizapanya. Uziko ijambo ry'Imana rivuga ngo nzahumugisha imirimo y'amaboko yanyu. Wazaretse twebwe nubwo atari amaboko tukazagenda tukavuga n'ubu amagambo ko tuyafite. Umugisha w'amaboko reka tuwure. Dukoresha umugisha w'amaguru. Dukoresha umugisha w'amaguru. Nitubona bagiye kudufata tuziruka. Ahubwo tugende tujye gushaka amakuru. Kwiba inka. Ibintu byo kwiba wapi? Kwiba inka. Kwiba wapi? Buriya kwiba ni umuco mubi. Kandi buriya iyo ushaka kugira ngo uzatere imbere wirinda kwiba. Ahubwo twebwe tugendere kuri make yacu dufite, tujyaho kuri YouTube tuvuga amagambo baduha amafaranga. Yo YouTube keretse nubabwira bakazansanga mu rugo. Ahubwo wowe urumva turamutse twagiyeyo twabishobora? Hoya ntago twabishobora, nge nasanze umbeshya. Ushaka nge kuba igihomora i Kigali gusa. Oya ntago ari Kigali. Oya ntago byakunda. Ntago byakunda. Nitubona amafaranga tuzagaruka. Twebwe turagenda tubaze kuri YouTube ahariho, tujyeyo tuvuge amagambo, baduha amafaranga tugaruke kuri YouTube. Ariko YouTube wahoze uvuga ni ya yindi njya numva aho barugangura. Oya. Wapi? Nese ko hariyo bajya bavuga ngo babakurikirane kuri YouTube. Iyo YouTube kandi nkaba numva nayo ari YouTube, ubwo bitandukaniye. YouTube ni televiziyo kandi barugangurura bumva. Nese televiziyo mu rugo ntiriyo. None tugende nkwereke. Tugende nge televiziyo mu rugo iriyo kandi wacu ntabariyo. Noneho turakuramo ikirahure n'ubundi dufate YouTube, noneho twebwe tuyivugireho amagambo, noneho amafaranga bayaduhe. Ntabwo byakunda umuntu ugaragara muri televiziyo, bisaba kugira ngo abe yagiye kuri YouTube aho ngaho. YouTube nubwo iza muri televiziyo kugira ngo bakubone ujya kuri YouTube, ntago wowe winjira muri televiziyo. Suku iriya televiziyo y'iwanyu nabonye ingana n'igipesi, wabonye wakwiramo wowe. Tuzicara none se sinjya mbona abayivugiraho babicaye. Oya. Ahubwo wowe tuzagenda, urumva, nitumenya aho ngaho kuri ni amakuru make nanjye numvise, nitugera aho ngaho kuri YouTube tuvuga amagambo, baduha amafaranga, no mu rugo bazabone ko twagezeyo, tuze tubabwira ati turi abasirimu. Ahubwo namwe mudafite inkwi tubagurira iyi inka. Tuzajya tuyahirira he? Muzajya muyahirira he se? Si ukwigurira ko n'ubundi numva se n'ubujura bukomeze kuzamo. N'ubundi nimbagurira iyo nka ko numva nzajya njya kwiba ubwatsi bwo kwa Twagira Imana. Ubwatsi tuzasubira kuri YouTube tuzane andi mafaranga ya kabiri, ugura ibiryo by'amatungo nabyo biriho. Umuntu ayitekeye ibijumba ntabwo byakunda. Oya. Ibijumba se n'abantu babuze ibyo kurya. Ibijumba ko abantu bibatunga, inka niyo bitatunga. Ntago bikunda. Ari ibiryo by'amatungo. Ubwo ushatse kuvuga ngo mveho? We nta kuvaho. Gumaho ahubwo uze tugende. Reka njye kubitekerezaho numva. Mana umuntu yagumye mu cyaro abinjije, akomeza kubinjije impaka. Wowe vayo tugende. Karaveri se kari umukire ko nuko yari yagiye i Kigali. Wese ubona hari imodoka agira. Afite amagare 3. Nose ubu njyewe ntago ndifite. Ya wibye ejo bundi se. Nose bene Kamari ko baje mu modoka uravuga wowe ntago ushaka kuzagira imodoka. Wapi? Hari niyo numvishe ngo yarahirimye i Kigali ntago nkigiyeyo mbivuye. Abo dupanga indi mishinga. Urabyumva ute? Ko nta mishinga mfite. Dupanga indi mishinga ivamo amafaranga naho i Kigali mbivuye. Ko ndi kumva nta mishinga mfite urumva napanga nte? Ahubwo ko burya umuntu uko apanga ikintu afite. Ubu urabona urafata ikintu ugapanga hano, ugafata ikindi ugapanga hano, iyo mishinga urayifite ngo nze tuyipange. Turayigaho. Turayigaho. Kandi uri kumbwira ngo dupange. Nyine irahari tuyipange. Yego. Ko nyine nuko yinyereka tukayipanga. Ndashonje. Ahubwo mpaye Odessa banze niguriremo akarindazi mbitekerezeho. Wowe genda nugerayo urampamagara. Sibyo? Telefone yanjye naraye nyinywereye icyayi. Ariya ntago ari kuruze kumpamagaza umunwa. Umbwire kode yabo nyabashyirireho. Ari kuri telefone. Washyize kuri kode yanjye yo mu mutwe se? Ntago kode yawe yo mu mutwe ntiyajya. Ese kode yawe byasaba kugira ngo nanjye mbe mfite mu mutwe imibare. None nje bari kuri telefone. Kode yo mu mutwe niyo kuri telefone ntibikora. None se mu mutwe wawe nta mibare irimo? Ntayo. Kubera iki nta irimo? Ni inyuguti gusa. Inyuguti. Ngaho mbwira amagambo abiri arimo yanditsemo ka. Wowe ni ukuvuga ngo ugiye kugenda. Nugerayo ubabwire baguhe kode. Uyimbwire. Nyabashyirireho. Nabwo nagerayo inzara yikubye kabiri kandi uri kumbwa ngo ufite 200 ntago nkigiyeyo kanjye kwishakira ibijumba mu rugo. Naho iby'imibare yawe yindi uri kumbwira ngo tujye ngo kuri YouTube ngo turazana amafaranga, ubwo uri kumva yuko abantu b'i Kigali bose batari kuri YouTube? Ntabwo ari bose, ni bose, abenshi twese. Ubu rero nitujyayo n'abanyacyaro tukajyayo turasanga amafaranga barayamaze. Bagiye bajyayo bakabaha amafaranga bagahita bacuruza, abandi bayivuyeho. None ushaka kugira ngo natwe tuze ducuruze, aba ari twe tujyaho natwe bayaduhe, noneho tugaruke, buri wese azakora icyo ashaka. Ntawe wacu wapfuye acyo garafure. Wapi? Ubundi umuryango w'iwacu ni uguhinga. Ye? Abiwanyu bagiye bapfa gute? Nta n'umwe urapfa. Niyo mpamvu nkubwiye ko ntawe wacu wapfuye acyo. Ntabwo ari ugupfa n'ubundi. Kandi n'ubundi umuntu w'iwacu wese najya gupfa, umwe ni ku wa mbere. Aha niba unaniye nta kundi. Ndakunaniye, shakira ahandi. Ko bisa kose ndabikubwira kandi ubyange. Kandi ninjye umunsi umwe ukabona amafaranga bayampaye wasanga uzaza unkurikirana.